Hamas nayo nta gitangaza ko yashingwa na Israel. Kuko Israel ubundi target yayo ni ugutwara burundu ubutaka bwa Palestine yasanze buhari igasiga Palestine nta kintu na kimwe ifite. Kuko buriya mu myemerere y'Abayahudi bo bundi bizera yuko ari bo bana b'Imana ari nabwo bwoko bwonyine bw'Imana. Buriya mu bintu abantu batajya basobanukirwa buriya Abayahudi nta nubwo bemera abakristo. Ekada. Bino byo kuvuga ngo wewe wemera muri Yesu. Bo bibona yuko ari bo beza ku Mana kuruta abandi bantu. Kandi iyo bavuga ngo ni beza ntabwo bashyiramo abakristo. Babara Abayahudi gusa imvugo ya mbere nuko buriya Hamas yashyizwe na Israel abantu benshi arije batajya babisoma ikinaga gisomye nanye ndatangara nibwo bwa mbere nari nyumvise nk'icyabaye ejo muri cyo kurasa muri Israel ukaba ushobora gupanga ati mwe murasi murarasa nk'abayislam cyangwa se nk'abanyapalestina twe tubone kwataka kugira ngo dukomeze dutware ubutaka Yego ranguzuza kankifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice byinyanye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza ndagukomeza ndakubwira yuko ubuzima tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi cyane ejo bikaba byiza kubera Imana nta mpamvu y'ukucika intege niba ari bitameze neza mu buzima bwawe niba ari bidatunganye komera kandi wizeye Umve neza ko bigomba kugenda neza. Ushobora gutinda ariko bizagenda neza kubera Imana. Isimbi Pictures dufotora Sheikh Ashraf. Ni twebwe tumufata amafoto meza cyane. Natwe nakazi twiyemeje gukora neza niba udukeneye, niba ukeneye amafoto, niba ukeneye video mu birori byawe, muri events zitandukanye, gutera ivi, birori mu rugo. Seremoni ariyo yose waduhamagara tukagufasha kuri 078 8386 1 2 6 kuri WhatsApp turahari ibintu ni mama wararaye Sheikh Ashraf nyuma y'igihe kinini cyane nyuma y'imyaka ntibuka ikaza ku Isimbi TV Asante sana sabe umeze neza wa mugabo ndishimye urishimye eh ndishimye kuba nkihomeka kandi nkaba ndi muzima bera kwizingizi ni ngabire ebyiri zikomeye cyane kuburi muzima kandi ubasha guhumeka utishyura kuko hari benshi cyane bahumeka kumwuka batanze amafaranga iyo rero umuntu abona ko ari muzima atarwaye nta bukire burenze ubwongogo ibindi byose bikurikiraho ariko kubo turi bazima niyo nema ya mbere ikomeye kuruta izindi zose amen uyu mugabo witwa Sheikh Ashraf ku giti cyanjye yatumye nkunda Islam yabibabwira mu biganiro eh ntabwo ari urwenye Sheikh umuntu ukomeye ntugaseka watumye dukunda idini sibyo Hari ibintu bavugaga kuri Islam mu byukuri tukabyemera gutyo cyangwa tubyego byumva gutyo kubwo ubumenyi buke kubwo kutamenya kubwo kutabona batubwira ukuri ariko Sheikh ari mu bantu bakoze ibiganiro byinshi hano avuga kuri Islam dukunda Islam tumenya Islam ku buryo umuntu yumva ko ari ni dini nk'ayandi ni dini ryiza rifite intego nziza rihananira amahoro Islam ku buryo ku giti cyanjye ndabigushimira watumye nkunda Islam atari uko navuye muri gatulika ngo njye muri Islam ariko Islam nyikundira amahame adapfa guhinduka igenderaho by'umwihariko hari benshi wafashije mu nyigisho zawe turetse n'abayisilamu muri rusange abatuye isi abagukurikira abareba ibiganiro byawe ni umugabo w'umuhanga ni umugabo nagiye nganiriza mu bihe bitandukanye nkishimira ibitekerezo bye nkishimira uburyo avuga ibintu nkishimira uburyo afasha twajya dufatanya kenshi mu bikorwa byo gufasha Sheikh Ashraf mbanje kugushimira no kugukorera introduction y'ikiganiro bumve neza ko iki kiganiro tugiye gukora ni ikiganiro cy'umumaro ni ikiganiro kirimo ibitekerezo bya Sheikh Ashraf shingiye ku byo yasomye ni umusheh wabyize muri Saudiya igihe kinini ejo bundi nibwo yagarutse ndi burayi ntahari ariko igihe cy'Imana cyari kimwe cyo ngo tuganire by'umwihariko uyu munsi twongeye kukwakira ni umugisha cyane karibu ndishimye cyane kuba ngarutse mu rugo Isimbi TV ngiye nyifata ntabwo nyifata nka platform gusa tuzaho tuje gutanga ibitekerezo ahubwo nyifata nk'umuryango nubaha cyane kwicara imbere y'i kamera mbifata nk'iby'agaciro bityo rero nyuma y'iki gihe cyose kiba gitambutse cy'imyaka hafi ibiri nkongera kwicara ahangaha ngiye mbifata nk'iby'agaciro kuri njye cyane niyo mpamvu rero ngushimira no kuba wampaye umwanya kugira ngo twongere dusangire ubwenge dusangire ibitekerezo yego Sheikh Ashraf ndashaka mu muhikaze muri comments abari bamukumbuye ndashaka ko mubimugaragariza niba munakeneye topic mwifuza ko tuzaganiraho nawe ntabwo ari uko nabyanze ntabwo ari uko yabyanze ahubwo nuko ari cyo gihe cy'Imana yagize igihe cy'amasomo abibamo
agira igihe aragaruka agira izindi nshingano njya kunda ko duhuza ariko igihe cy'Imana ni kingiki uyu munsi nifuje kumutumira ko tugira ngo tuganire kuri iyi ngingo ikomeye iri kuvugwa ku isi cyane muri mu gice cy'uburasirazuba bwo hagati mu majyaruguru ya Afrika hari intambara ikomeye iri hagati y'umutwe wa Hamas na Israel nk'igihugu bavuga ko Hamas nane uriye na Palestina niyo mpamvu uvuze umutwe wa Hamas ariko mu byukuri bo bavuga ko bari guharanira uburenganzira bwa no kwishyira ukizana ko banye kumunya Palestina uwo ari we wese ku isi by'umwihariko rero mu bivugwa kuri iriya ntambara cyangwa ku mwiriya no muri biya bihugu byombi bavugamo hagarukamo idini hazamo ubukristo hakazamo na Islam benshi bavuga ko ibyo Hamas ikora ari ubwiyahuzi ntawo bitandukanye n'ibya ICC iriya mitwe yitwara kiislamu kandi urumva deje bavuze kiislamu islamu bigarutsemo mu byukuri mu buryo buharabika idini mu buryo bugamije izindi nyungu ngewe ntazi cyangwa se turi gusobanurirwa na shehe mu byukuri umuntu agaba yatekereza yuko mu byukuri hari uruhare rwa islamu muri uriya mwijyane uri hagati ya Israheli na Hamas umutwe urimo abayisilamu benshi nshingiye ku ma video nagiye mbona cyangwa ibiganiro nagiye mbona by'abantu bagize uriya mutwe mbere na mbere kwanza iki bibazo biri hagati ya Palestine na Israheli ni ibibazo bimaze igihe kirekire cyane kurenza igihe twe twabyumvise kuko nagerageje kureba abantu babisobanuraho bagaragaza yuko bimaze imyaka irenga ijana no kuvuga ngo ubundi urebye ibibazo gutangira kwabyo byatangiye mu mwaka w'1922 kuva rero mu 1922 kugeza none haturi muri 2023 hashize imyaka 101 nuvanga ibibazo ubundi gutangira kwabyo n'izi ntambara na conflicts no kutumvikana n'imyaka irenga 100 kugeza kandi hanyuma ugiye kureba Israel yo nka Israel kubaho kwayo nk'igihugu nti ntabwo yigize ibaho mbere y'1944 nuvanga yatangiye kubaho muri za 40 gutyo nuvuga ngo kwitwa igihugu nk'igihugu byatangiye guterera mbere na mbere iyo ngiye gusobanura iyi case ni case cyangwa se ni ikintu cy'ikibazo kiri hagati y'abantu bameze nk'abavandimwe cyane ko yaba ari abanyayisraeli n'abanyapalestina bose iyo ugiye kure busanga hari aho bahurira iyo tuvuze abarabu tukavuga abayahudi tukavuga iki aba bose n'ubundi bafite inkomoko imwe yuye kureba mu mateka dusanga bose bakomoka kuri Abraham Abraham uyu nguyu yabyaye abana bagera kuri babiri ariwe Ismaili na Isaac Ismaili uyu nguyu yabyaranye n'umuja ni nawe ukomokwaho n'abarabu iyo tuvuze abarabu ubwo na Muhammad twemera twe nk'abayisilamu sallallahu alayhi wasallam amahoro n'imigisha by'Imana imubeho uyu nawe n'ubundi ntabwo tumusiga inyuma nawe n'umwe mu barabu bisobanuye ngo igisekuru cy'uyu Muhammad twemera nk'intumwa yacu dukurikira amategeko yatwigishije amahame yatuzaniye igisekuru cye nawe kiragenda kikagera kuri Ismaili Ismaili akaba umwana wande wa Abraham hanyuma Isaac uyu nguyu nawe yabyaranye na Sara nawe ni nawe waje kubyara nyuma uwo ubita Yakobo ubundi Yakobo mu mazina ye harimo Israeli ni nayo mpamvu bamwe iyo bavuga ngo abanya Israeli cyangwa se abana ba Israeli ntibamenya abo bana ba Israeli wi Israeli ninde Israeli ari nawe uvugwa mu bitabo bya Bibiliya n'ibitabo bya Quran no muri za Tawrat ya Mose uyu nguyu Israeli uvugwa niwe Yakobo Yakobo rero yabyaye abana bagera kuri 12 ari nawe haboneka mu Yosefu ari nawe haboneka mu bita Benyamini niyo mpamvu mu mazina y'abayahudi cyangwa se y'abanyayisiraeli baha agaciro cyane harimo Benyamini twaje turi kuganira kuri Benjamin ari we Natanyahu bamwita Benyamini nyine muri Bible mu cyaro bakamwita Bunyamini iri zina rero bari hagaciro cyane abantu bo muri Isiraeli kubera yuko n'umwe mu bana bande ba Yakobo ari nawe Israeli nyine Yakobo rero yabyaye abana 12 mu bana b'abana 12 yabyaye ni nawe hakomokamo umwana umwe unakomokwaho ubwoko bw'abayahudi buriya ni ukuvuga ngo kimwe mu bintu abantu batajya basobanukirwa ntabwo abanyayisiraeli bose ari abayahudi oya abana ba isiraeli yabyaye 12 bose si bari abayahudi ahubwo umwe muri bo niwe wakomotsweho n'ubwoko bw'abayahudi ariyo mokoro 12 niyo moko agira abo bita abana ba isiraeli cyangwa se abanyayisiraeli tumaze kubona ko rero abanyayisiraeli bakomoka kuri Isaac cyangwa se kuri Yakobo Yakobo umwana wa Isaac Isaac umwana wa Abraham abarabu nabo bagakomoka kuri Ismaili Ismaili umwana wa Abraham abarabu niho hari Muhammad ubwo tuvuze Muhammad bita twumvamo n'abayisilamu bisobanuye ngo aba bayisilamu uraza gusanga turi buze guhurira n'abantu bayahudi kuri inde kuri Abraham na Yesu igiye kuri amateka igisekuru cya Yesu cyangwa Yesu abamwita Yesu nawe mwita Yesu uragenda ugasanga nawe kiragenda kikagera ko bita Isaac uko Yesu ntabwo yari umwarabu
no kuvuga ngo uraza gusanga rero abantu bagera kuri batatu bandi abayisilamu abakristo bemera Yesu n'abayahudi twese turi buze twisange kuri nde kuri Abraham ni nayo mvamva mwita sogokuru w'iki wabemera urabona ko rero kuri buri abutaka twese uko turi batatu turaza kuwahurira kubera ko hari impamvu ituma tuwahurira kuko haraho duhurira twese twese ko duhurira kuri Abraham bigatuma rero iyo tugiye mu mateka nabanditsi bose bagaragaza yuko nyuma yuko abimutse abanyayisiraeli bava Egypti cyangwa se mu Misiri muri Afrika bakazamuka kuri buri butaka ntabwo babugezeho buri butaka bwitwa Isiraeli ahubwo bwitwaga ubutaka bw'isezerano na Korani irabisobanura rwose na Sunna na Hadith niko zibwita ariko iri sezerano mu kuri sobanura niho abantu tutarisobanura kimwe harabarisobanura bakavuga ngo ubu butaka nubwa abana b'Imana ubwo ari bo banyayisiraeli ariko babisobanura abanyapalestina nabo bakabwira ati mureke kubeshya kubera ko abanyapalestina bo turaza gusangamo harimo umubare munini cyane w'abayisilamu abitwa yuko babarizwa bitwa yuko ari abanyapalestina banabaye muri kiriya gihugu cyitwa Palestina mbere yuko havuka icyitwa Isirayeli kuko Isirayeli mu mateka ntabwo yigize ibaho mbere ya Palestina igihugu ibi bintu tubitandukanye hari Isirayeli ivugwa muri Bible iyi itandukanye n'igihugu aka kanya kiri ku Rwanda yego ibi ngibi nabyo abantu bajya bisobanukirwa Mana Israeli bavuga ntabwo ari Israeli tubone. Dekareka. Niye Israeli rero. No kuvuga ngo Israeli ivuga muri Bible niwe Yakobo, ni izina rya Yakobo. Munuvuga ngo Bible ivuze uwitwa Israeli, ibivuga Yakobo. Niyo bavuze ngo abana ba Israeli, baba bavuga abana bakomoka kuri Yakobo. Nuje kureba abano bana bakomoka kuri Yakobo, nubundi abanyapalestina nturi bo basiga inyuma. Kuko nabo baragenda niba ari n'abarabu bakagarukira kuri Ismaili. Kandi Ismaili ni umuvandimwe wa Isaac. Kandi Isaac ni ubyara Yakobo. Bisobanuye ngo bano bantu bose bafite aho bahurira n'abavandimwe ahubwo haje kubaho ikibazo cyitwa ngo ni ikibazo cy'uko aba bantu baje bavuga ko abayahudi bavuga ko nabo bashaka kugira ubutaka kuri buriya butaka bw'abanyapalestina bwariho mbere nibwo rero baje birumvikana kuza nta mbaraga bari bafite mbere bari bashyigikiwe n'ibihugu by'abazungu harimo nk'ubwongereza ubwongereza buri mu bihugu bya mbere byafashije bano bayahudi bitaga yuko ari abanyayisiraeli kugira ngo babone ubutaka ku gice cya Palestina. Ni nayo mpamvu aka kanya iyo tugiye gufotora ikarita y'igihugu cyitwa Palestina ya kera cya kera tuzi dusanga icyitwa Gaza buriya Gaza iri mu majyepfo ya Palestina ni nayo yegeranye na Egypt hanyuma none hakaza niyo bita West Bank abenshi buriya biyumvira Gaza yonyine gusa bakagira ngo niyo Gaza niyo Palestina gusa oya Gaza ni cyari Palestina cyari igihugu kinini kigizwe n'uturere tubiri dukomeye tuzwi ariyo Gaza na West Bank. Hanyuma Israel yaraje ifata hagati. Nuvuga ngo hagati ya Gaza na West Bank iri ruguru iyo yaraje ifata hano hagati hose. Ubundi mbere y'umwaka w'1950 intambara yigize kurwanywa ya mbere barwana bwa mbere barafashe kugeza ubwo bafashe 48% by'ubutaka bwa Palestine. Iyo ni Israel imaze kuza nk'igihugu ubushyigikiwe na Britain cyangwa se UK abongereza. Iyo ubundi witegereje idarapo rya Israeli usanga irimeze nkaho ari inyenyeri iri ibintu bigera amahembe nk'atandatu ejo bune ndi gukora ubushakashatsi nsanga ari amahembe atandatu yose ahagarariye ibihugu by'abazungu harimo Amerika hakaza UK hakaza France hakaza Italy hakaza Germany bino ni bimwe mu bihugu biri kumwe na Israeli muri runo rugambirimo ubundi Israeli yo nkayo gusa kiriya gihugu ntambaraga gifite cyo kurwana ari cyonyine ni ukuvuga ngo kirwana kiri kumwe n'Abanyamerika kiri kumwe n'Abongereza kiri kumwe n'Abafaransa kiri kumwe n'Ubutaliyani byose bigifasha muri iyo ntambara muboneye buri munsi ba hanyuma hakaba n'ubwenge Imana yihereye abayahudi bafite buriya abayahudi ni abahanga cyane n'Imana muri Korani yabavuzeho iravuga ngo ya'lamuna zahiran min alhayati dunya ni abahanga cyane basobanukiwe bino bigaragara mu by'isi ni na mpamvu tekinoloji ya mbere y'isi abahanga ba mbere bayirimo n'abayahudi birazwi niyo mpamvu na Amerika irabakenera cyane mu bijyanye no gutegura ibisasu no gukora amabombe n'ibikiko n'abahanga Imana yabahaye ubuhanga bwabo na Korani ivuga impamvu Imana yagiye ivuma abayahudi babayeho ku gihe cya Mose ikabashyiraho imivumo nuko bari bafite ubwenge bwinshi ariko banga gukurikira Mose bamwe bamusuzugura ku bushake so icyo nshaka ni iki rero intambara ya mbere yabaye ikitwaga Palestina kuri icyo gihe cyatewe inkunga n'ibihugu bigikikije aribyo Egypt Lebanon, Liban, na za Syria zose na za Jordan. Baraza rero baravuga ngo reka tubafashe ntabwo turi ubaterani natwe turabaraho bagenzi banyu. Ariko icyo gihe Israel yarabakubise ivumbi riratumuka. Bwa mbere rero bakubita ifatana 48% bya kera gihugu cya Palestine. Ariko ntiyahita yemezwa nk'igihugu. Kuko intambara ya mbere iba ntabwo UN yari iriho. Muri za 2022 UN yari itaraza.
hanyuma nyuma yaho nibwo muri za 67 habaye indi ntambara none yiswe ngo ni ntambara y'iminsi 6 iyi ntambara y'iminsi 6 mu mateka y'isirazwe cyane bya bihugu byarongeye biraza byifatanya none na Palestine nanone Israel irongera bikubita ifata none no guhera kuri 48 yari ifite kuzamuka kugera kuri 77 bisobanuye ngo hanga Palestine icyari igihugu gisigaranye 33 konyine kwijana hakomeza kugenda haba gushyamirana kutumvikana kugira gute amasezerano yoni atangira gukora baravuga bati nubwo mwarwanye mugatakaza ubutaka Israel ikagenda yaguka kurusha gusa ikitwa Jerusalem Jerusalem buriya nacyo gifitanye amateka yacyo kiriya gishobora kwinjira mu byo bapfa ariko cyo gifite umwihariko wacyo iyo tuvuga Jerusalem ni nayo mucyara witwa Orshalim I Jerusalem ni nawo haboneka wa musigiti witwa Baitul Aqsa muri imirwi cyarabo cyangwa se Masjidul Aqsa uriya musigiti twabayisilamu haramateka tugiraho n'abakristo bemera Yesu haramateka bawufiteho n'abayahudi haramateka bawufiteho kubera iki rero uriya musigiti ubundi buriya butakuteretseho bwa Jerusalem n'ahantu habaye intumwa z'Imana nyinshi niko twabayisilamu tubyemera yaba ari Yesu buriya butaka yabugezeho iyo tuvuze Betlehem nayo hari uburyo yegereye kiriya gice n'ubundi nanone iyo tuvuze Abraham buriya butaka yabugezeho iyo bavuze Mose buriya butaka yabugezeho ubwo yavaga muri Egypte ahunze n'abantu be Muhammad ubwe sallallahu alayhi wasallam abayisilamu twemera ubwo yavaga imaka ari mu ijoro muri Qur'an dufitemo umurongo uvuga uti subhana allazi asra ubutagatifu n'ubw'imana iyo yagendesheje umugaragu wayo ari mu ijoro amukuye imaka imaka ni umujyi mu mijyi igize Saudi Arabia ila al masjid al aqsa amutwaye ku musigiti utuye muri Palestine hariya muri Jerusalem nuvuga ngo Muhammad yavuye imaka mu ijoro agera kuri uriya musigiti ahagera ni naho yazamukiye ajya mu ijuru bisobanuye ngo uriya musigiti udufitiye amateka nk'ayahambaye y'urugendo Muhammad yakoze twemera sallallahu alayhi wasallam ava Mecca ajya Palestine nyuma yaho aza kuza kuva hariya Jerusalemu azamuka hehe ajya mu ijuru kubana n'Imana urwo rwari urugendo rwo kuzana rwo kutuzana zino sengesha eshanu ano masengesha atanu ubona dusenga ku munsi al-fajr al-dhuhr al-asr al-maghrib na isha izi swala eshanu dusara abayisilamu uru rugendo Muhammad yakoze ajya kuzizana yanyuze hari hano bisobanuye ngo buriya butaka natwe tubufiteho amateka nk'abayisilamu ni nayo mpamvu ubona aba barwana bishyira n'aba bakura bishyira n'aba bakura bishyira akavuga ati ntabwo bishoboka ntabwo uyu musigiti bawujyana n'abana ati natwe ni uwacu UN yaje gusohora itangazo rivuga riti rero yaba ari abayisilamu yaba ari abayahudi yaba ari abakristo nta niyo mwarwana gute muri iyi ntambara nta n'umwe wemerewe gufata buno butaka bw'umusigiti ngo bwitubwe buriya niko itegeko ryawo ni iryambere ryasohotse ariko ntabwo Israel yigize iryubahiza buri maboko ya Israel ubu none byarangiye umusigiti nawo winjiye mu butaka bwa Israel n'amategeko ubu none ahayobora n'amategeko ya Israel ubu ngubu byanarangiye Palestine none aha ntabwo mu mategeko y'ibihugu Palestine yitwa igihugu none yitwa nk'ubutegetsi cyangwa se ubuyobozi runaka ariko ntabwo yitwa igihugu ibi rero iyo tugiye kureba mu mategeko cyangwa se muri law bisha amategeko kuko amabwiriza bicaye bagasinya banyuranyije nayo abayahudi banyuranyije nayo kubera ko byarangiye umusigiti bawise wabo mu gihe bari bavuze ati aha ngaha twese turahaza uko turi batatu abayisilamu barahaza baje kuhatembera buriya twebwe dufite hadithi mu bayisilamu igaragaza n'ibyiza byo kujya gusengera kuri uyu musigiti intumwa y'imana muri hadithi iravuga ngo la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid ntabwo byemewe gukora ingendo z'ubukerarugendo bugamije gusenga imana uretse ahantu hagera kuri hatatu intumwa yaravuze ngo gusura umusigiti uri imaka ariwo bita Masjidul Haram uriya ni nawo umusigiti wa mbere tw'abayisilamu twemera w'icyubahiro kuri twebwe uwa kabiri ni umusigiti uri Madina witwa Al Masjidun Nabawi mu mujyi wa Madina Madina nawo ni umujyi mu mijyi ya Saudi Arabia uwa gatatu ni uriya musigiti wa Jerusalem bimana twebwe ntabwo tujyayo biraho byo gusura gusa ahubwo tunizera ko iyo umuntu asengiye miswala imwe ku mana yandikirwa iswala 500 iyo ni hadithi y'intumwa y'Imana ibivuga iswala imwe umuntu akoreye muri uriya musigiti yandikirwa iswala 500 amasengesho 500 yakorera mu Rwanda birumvikana ubwo urahita ubona agaciro abayisilamu bawuhereza birahita binakwereka impamvu ubona hari abarwana bari abarwana muri izi ntambara ziri kuba barwana mu izina ry'ubuyisilamu bari mu bice bibiri rero hari abarwana banga yuko batakaza ubutaka bwabo kuko barahavukiye ababyeyi babo barahavukiye bari kubona uburyo tingatinga ziza zikamanura amazu yabo zubaka andi mazu bakavuga ati ntabwo twakwemera gutakaza igihugu cyacu icyo ni igice cya mbere hakaba n'abandi bari hari bavuga bati ntabwo dushobora kwemera ko uyu musigiti tujya mu maboko wa maboko yaba ngaba ariko n'ubundi musigiti byarangiye n'ubundi ugiye mu maboko ya Israel so ni ukuvuga ngo rero izi conflict cyangwa se aya makimbirane no kutumvikana ni ibintu by'igihe kirekire cyane
ari naho noneho nyuma yo kwica riri yabwiriza ryo kudatwara Jerusalemu ngo bayibare nk'ahari ya Israeli ni naho hagiye havuka ino mitwe ya Hamas wumva noneho yego Hamas uyu mutwe wa Hamas ubundi Hamas ni ijambo ry'icyara bariko ry'impimwe mu magambo maremare ni haraka harakatul muqawamatu lislamiya mu cyongereza ndi kugusobanurira gakeye mbira h sobanura h tuyumve neza urakoze cyane ubundi ni Hamas ni ha ariyo h nyine hakazana ma ariyo mim mu cyaro bayita mim hakazana alif ariyo a y'ubutinde niyo mpamvu tuvuga Hamas harimo ubutinde hakazana sin iyo sa irangira ariyo bita ngiye kubisobanura iha ibanza ryo bayita haraka iha ihagararira ijambo haraka hanyuma ino mim ihagararira al muqawama hanyuma ijambo sin ariyo sa ya nyuma ihagararira al islamiya mu cyongereza rero nibyo byitwa ngo ni islamic resistance movement ubwo mu kinyarwanda sinzi ukuntu twaza kubigereranya gusuraza kubona ko ari abantu bakora nk'abayislam ariko bafite amatwara ufite amatwara y'Islam kandi ufite icyo haranira bivuga ngo barwana n'ubundi hari icyo baharanira kugira ngo rero abantu bagabo bavuke hari imvugo zigera kuri ebyiri nasomye imvugo ya mbere nuko buri Hamas yashyizweho na Israel abantu benshi hari igihe batajya babisoma ikintu nagisomye nange ndatangara nibwo bwa mbere nari nyumvise ni Israel yashyizeho nge iyi ni imvugo ntabwo nyemeza ni imvugo nasomye yuko ishobora kuba yarashyizweho n'abanya Israel ukabaza uti re bayishyizeho bashaka iki bakaba barawushyizeho nk'umutwe ukora ibikorwa by'iterabwoba kugira ngo uzajye ukora ibikorwa bimeze nko kwiyenza nk'icyabaye ejo muri cyo kurasa muri Israel ukaba ushobora gupanga ati mwe murasi murarasa nk'abayisilamu cyangwa se nk'abanyapalestina twe tubone kuwataka kugira ngo dukomeze dutware ubutaka iyo ni imvugo ya mbere nasomye mbona irimo nanjye ubwanjye yarankanze cyane indi mvugo ya kabiri nayo twese twemera ni uko ari umutwe washinzwe n'abantu badafite aho bahuriye n'abanyayisirayeli ahubwo banguru ni uko abayahudi bagatangira ari nk'abayisilamu cyangwa se bagatangiza uwo mutwe ari nk'abayisilamu ni nayo mpamvu bana witiriye al islamiya gusa kuwitirira ubuyisilamu ntabwo bihita bisobanura kuba ari umutwe wa kisilamu kuko umuntu ashobora gutangiza ikintu akakita uko ashaka ariko ntibikigire uko wagishaka kuko ushobora kwitirira ibintu byawe ubuyisilamu ariko ibyo ukora binyuranyije n'amategeko y'iki y'ubuyisilamu kuko ibi bikorwa by'urugomo byo kurasa mu bitaro ukica abantu barenga 500 barembye twebwe ubuyisilamu ntabwo byemewe none ko bavuga ko Israel yabikoze Israel nayo ikavuga ko idashobora gukora ibyo bintu byakozwe na Hamas wowe nk'umushehe kandi Hamas ivuga ko iranira inyungu z'ubuyisilamu kandi ubuyisilamu tuzi yuko ubwo buba bugamije neza yego wowe usanga bihagaze bite ibi rero njyewe iyo mbibonye mbirebera muri cadre ya politique kuruta uko nabirebera mu yindi cadre yariyo yose buriya politique ni ibintu bigari akenshi buriya sinzi niba ujya mbona niyo mbwiye gukora ikiganiro gifite aho gihuriye na politique ndatinya kuko politique ni ndende cyane iraturenze hashobora kuba hari ibintu byinshi tubona biba wowe ukaba ufite ishusho bifotoreramo bifite indi shusho yindi kandi buriya muri politique baravuga ngo nta mwanzu uhoraho nta n'inshuti ihoraho niyo mpamvu rero ngewe nk'iyi mvugo nkubwiye narayisomye ndikanga y'abantu banditse bavuga bati Hamas nayo nta gitangaza ko yashingwa na Israel kuko Israel ubundi target yayo ni ugutwara burundu ubutaka bwa Palestine yasanze buhari igasiga Palestine nta kintu na kimwe ifite kuko buriya mu myemerere y'abayahudi bo bundi bizera yuko aribo bana b'Imana ari nabwo bwoko bwonyine bw'Imana buriya mu bintu abantu batajya basobanukirwa buriya abayahudi nta nubwo bemera abakristo rekada bino byo kuvuga ngo wewe wemera muri Yesu bo bibona yuko ari bo beza ku Mana kuruta abandi bantu kandi iyo bavuga ngo ni beza ntabwo bashyiramo abakristo babara abayahudi gusa ni nayo mpamvu Korani yabavuzeho Imana irabavuga muri Korani bati waqalat al-yahud abayahudi baravuze ngo nahnu abna'ullahi wa ahibba'u mu kuri twe turi abana b'Imana ni natwe dukunzwe n'Imana kuruta abandi bantu bose nyese je wundi abayahudi nabaye aravuga ko ati muri Palestina na abayahudi bati hano muri Israel naho harimo abayahudi abayahudi ni abahe abayahudi ni bariya bakomoka kuwo bita Yahuza Yahuza ni umwe muri ba bana 12 ba Yakobo nakuvuga ngo Yakobo ari we Israel yabyaye abana 12 muri abo bana 12 hari uwitwa rero Yahuza ni nawe ukomokwaho sasa n'abayahudi bose so abayahudi rero bashobora kuba muri Palestina bashobora no kuba muri Israel kuko ntabwo wazirikira abantu ahantu hamwe hari abashobora kujya Palestina hari abashobora kujya Israel gusa ubwinshi bwabo buboneka muri Israel kurutwa baboneka muri Palestina kandi ntibemera abakristo nta nubwo banemera ibi by'ubukristo bemera yuko intumwa nyayo ari Musa nkuko namwe mvuga ati Yesu niwe nabo babona ko Musa ni uwo ngonyine ariko igitangaje abayahudi baho batandukana n'abakristo bo bakagira kandi gatabo bemera bita Talmud Talmud ni igitabo cyanditswe nyuma yuko Tawurati ya Mose yari imaze kuza Tawurati ni igitabo Mose yahawe
nyuma y'itawurati tawurati burya munsi ibiri muri tawurati biri mu isezerano rya kera cyane ari amategeko 10 Mose yahawe nibiki byose nyuma rero handitswe gatabo ka kitwa Talmud kagamije kugira principles kazana cyangwa mahame agenga abayahudi nk'ubwoko bw'Imana kuko niko babyemera twe nk'abayisilamu ntabwo ibyo tubyemera ko ari ubwoko bw'Imana na Quran yarabasubije Imana yabwira ngo falima yu'adhibukum bidhunubikum niba koko mwita yuko muri ubwoko bw'Imana Imana ikunda igatonesha kuki bahanira ibyaha byanyu kuko iyo dusubiye mu mateka inyuma mu bantu babayeho kugiye cya Mose harabigize gusuzugura Mose barigomeka babayahudi bamaze kwigomeka nyuma y'ubumenyi bamwe muri b'Imana bahindura inkende n'inguge ibi biri mu byavuzwe ibi biri mu byanditse harabimana muri Quran kwanza birimo Imana iravuga ngo waja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa 'abada at-tahut muri bo harabimana hindura inkende n'inguge abandi bahindura ingurube ibi biri muri Quran ntabwo ndi kuvuga kuri aba bakakanya ngende kujya mu mateka ya kera ari naho havuye amvuga ivuga ngo abantu dukomoka ku nkende ibi bintu burya bifite aho bihurira byose nuvuga ngo mubari bariho harabagiye bahinduka kugeza ubwo babaye inkende baza kurimbuka barapfa nyuma y'abandi bantu baje nyuma baza kuvuga bati abano bantu barorokotse bari barabyaye abana bityo bano bana baremwe n'inkende bikabaho ahantu uvuga umuntu yakomotse ku nguge kubera icyo kintu cyabayo so bisobanuye ngo rero mu bayahudi bashobora kujya ku butaka butandukanye cyane hari n'abinjiye mu Islam bari hari b'abayahudi baba b'Islam no kugiye cya Muhammad sallallahu alaihi wasallam intumwa twemera ubwo yimukaga v'i Maka ajya i Madina yasanze hari abayahudi batuye Madina imyaka irenga 100 bari baranamusomye mu bitabo byabo bazi yuko azaza none se ugatoye cyo gihe ba intumwa y'Imana igihe yajyaga muri ibyo bice eva Madina ijya kuri uriya musigiti umaze kuvuga izina rigoye Aqsa ubundi ushobora no kuvuga Aqsa byonyine yego nabwo izi ntambara zabagaho bamutumye bagira nta byari bihari kiriya gihe hariya ntabwo hari hageze gute nta ntambara zabagaho ahubwo hari ahantu hari hatuwe icyo gihe hari hatuwe n'abayahudi bari bahari abayahudi bari bahari hatuwe ndetse n'abandi bantu bemera mu bijyanye no gusenga umuriro basenga umuriro bakaramya umuriro ariho bitwa abamajusi bari bahari wayizalika kugiye cy'umuyobozi wa witwa Umar uzamwumva muri intumwa y'Imana imaze gupfa intumwa twemera yasize hari abayobozi bane bazayobora uwisilamu nyuma ye hari uzumva bita Abu Bakar uyu ni nawe wa mbere wahise uyobora nyuma yo gupfa kw'intumwa y'Imana yamazeho igihe kingana n'imyaka 2 n'igice uyu amaze gupfa hari uwitwa Umar waje yobora imyaka 10 ku gihe cya Umar abayisilamu bafashe kiriya gihugu ubona cya Palestine yaba ari icyo bita Jerusalemu yaba ari iki yaba ari no Israel yakakanye tubona ntayari iriho abayisilamu bafashe rero buriya butaka bamaze rero gufata buriya butaka bwakomeje kwitwa bw'abayisilamu kugeza ubwo abanyayisilamu ejo ngo ndaribwo baje nyuma y'igihumbi 1990 so ni ukuvuga ngo urabona ko ku gihe cya Umar ubuyisilamu bwarahinjiye baranahafata hose nyuma yaho abanyayisilamu baraza barahabaka ari byo bihari twe nk'abayisilamu rero twizera iki twe nk'abayisilamu twizera ko imperuka rero nijya kugera hazongera hose yasubire mu maboko y'abayisilamu ibi ngibi noneho biri mu byahishuwe ndi kukwereka ngo ibi biri mu byahishuwe n'intumwa Muhammad yacu aha ngaha ndi kuvuga amagambo atari intambara y'u Rwanda bizapfa ubusa buriya twe nk'abayisilamu iri jambo baryumva bari kuri abakurikiye ko ari ryo umuntu aza muri komantari umujinya kubera ko wavuze uko ubyumva n'iki ngende kuvuga uko iwacu byanditse twe nkatwe twemera ko muri Quran no muri hadith z'intumwa y'Imana ko imperuka nijya kugera الله رفق نقول لتدخلن المسجد الحرام الله سبحانه وتعالى أمر سورة الإسراء أجر جزاي كواري كذا جرب الإسلام وانجر أريه بجرا بوا زهري هانوس أبي أبدي تاني هو بنجو بزاكم إذا كوبا بان بيتش أبان دي بساهوري أبان دي بيروك أنا بفتة وطور بقى وبهونجي شيء مهونزي زبنجي أري كت كت كيزرا كي إمروكا نيزا زهانو هانو هتشي هوا يهودي. دونكو إبجوا هماس ريجو هرانيلا نبجوا نيجا سناشيجي. Ibyo Hamas attention Hamas ni umutwe ubundi ufitemo wings igera kuri ebyiri hari political wing hakaza na military wing yego bano bo bashyize imbere ubuyobozi no gutegeka ariko mu kubushyira imbere gutegeka no kuyobora bagashyira imbere no guturitsa ibisasu no kwica inzira karengane batitaye kuki twe rero Quran iyo ivuga ngo hazajya mu maboko y'abayisilamu ntabwo hazajya mu maboko abantu babanje kumena amaraso no ahubwo bano bose ubona bica bakirukana banyura ubutaka bakagira gute igihe kizagera bubwa bo bahasohoke bahave ariko Hamas iharanira ko uburenganzira bw'abanyapalestina bwubahirizwa ko aho hantu hatagatifu hongera akaba free ariko igitangaje isura kizi umunyapalestina akajya kuhasengera
atabanje gusabwa gusaba ibyangombwa akinjira aho hantu ari free kubera ko ari ahantu hatari Hamas hari ibyikora byumvikana ko bishyigikira Palestine ariko akagira ibindi kora bijyanye nayo n'inyungu zabo kuko igitangaje nuko umukuru wa Hamas cyangwa se umuyobozi wa Hamas ntabwo yumvikana n'umuyobozi wa West Bank nawo batanye ibibazo uwitwa yuko uwo twagereranya nka president kakanya wa Palestine nubwo twavuze ngo ntabwo ari igihugu nk'ibindi ariko uhagarariye Palestine uzwi ariyo Mahmoud Abbas ntabwo yumvikana n'umuyobozi wa Hamas nicyo gitangaza kandi Mahmoud Abbas uhagarariye Palestine nabo bifuza ko babona yuko uriya musigiti ujya mu maboko yawe bakifuza yuko mu gihe bava muri West Bank bakajya muri Gaza bajyayo batabanje kugira gute kutereshwa ibikumwe no kugira ibiki bagenda nk'abagiye wabo batabanje kunanizwa n'ibindi bitandukanye nabyo nabo nibyo bifuza noze kuki Hamas itumvikana n'abantu bisobanuye ngo uyu nawo ni umutwe ufite izindi nyungu zabo zinduharanira mu byo bakora rero bagakoresha ubuyisilamu none uhabareba wakabona yuko ari abayisilamu gusa ariko bano nabo bakagira izindi nyungu zabo ni nayo mpamvu twatangiye tuvuga ngo biriya bihugu nka za Egypt na za Syria byaje bitera inkunga mbere Palestine birangira ahubwo nabyo bigize ubutaka byiba buriya nabyo buri kimwe yaba ari Liban hari ubutaka y'ibyo bwa Israel yaba ari Egypt hari ubutaka y'ibyo bwa Israel cyangwa Palestine abasore bwa Palestine bagiye biba ku butaka bwa Palestine bose kandi baje bavuga ngo bagiye gutanga inkunga niyo mpamvu rero ibi birimo politike cyane kurutwa birimo idini cyane none she kubera iki idini rizamo idini rizamo kubera iki andi madini abatavugwamo hakaza Islam idini rizamo gukorega ubundi mu mateka igihugu cya Palestine cyahoze kizwi nk'igihugu cya Islam ubundi ubundi Palestine yahozwe kuva kera mbere y'igihumbi kimwe na magana cyenda na makumyabiri icyo gihe cyose Palestine yarizwi ko ari igihugu cya Islam mu mateka ubundi cyari kizwi nk'igihugu cya Islam n'abayisilamu nibo bari benshi muri iki gihugu none aka kanya ugiye muri Palestine mu barabu ba Palestine ubwabo harimo abayisilamu n'abakristo bose barimo buriya hari abantu bazi ko abarabu bose ari abayisilamu oya hari abarabu b'abayisilamu n'abarabu b'abakristo wagera muri za Israel ukasanga abayahudi n'abatari abayahudi ugasanga abakristo n'abayahudi so ni ukuvuga ngo impamvu ubuyisilamu bugaruka aka kanya cyane kurenza ni uko mbere y'iyo myaka ijana tuvuze Palestine cyari igihugu 90% cy'abayisilamu kuki isilamu yitirirwa ibintu bibi aha urakoze cyane isilamu yitirirwa ibintu bibi kubera yuko icya mbere umuhanuzi dukurikira nka Muhammad niwe muhanuzi waje nyuma y'abahanuzi bose urabona ko Muhammad yaje aciye imyaka 500 irenga kuva Yesu avuye ku isi na Yesu yaje nyuma ya Mose izi ntumwe eshatu ubundi nizo ntumwa navuga twese kuri turi batatu turi guhuriraho Musa na Yesu na Muhammad hanyuma Muhammad kubera ko yaje nyuma amahame ye yazanye niyo mahame yakomeje cyane kugenda aba spread cyane ku isi kurenza ndi yari yaraje mbere ye ni nayo mpamvu abayisilamu aho bari batuye hose bagerageza kugenda bafata ubutaka bagura n'igihugu cya Islam kubera ko uko igihugu cya Muhammad cyanganaga ku gihe cye ntabwo ariko kingana none aka kanya Muhammad yaje atangira kwigisha ubuyisilamu afite abantu babiri batatu ariko nawe ku isi dufite abayisilamu barenga miliyari na miliyoni 800 ni ukuvuga ngo icya mbere kitera kuba abayisilamu bitirirwa ibintu bibi icya mbere hari abanzi b'abayisilamu bahari nona batifuza yuko isilamu ikomeza kwaguka kuko isilamu barayisomye basanga ni idini nziza basanga baramutse batitonze ahubwo abayijoyininga baba benshi cyane iyo ni point ya mbere point ya kabiri ni uko nona ibihugu by'abarabu nibyo bihugu bya mbere bikize ku isi kuruta ibindi byose aho nta no gushidikanya kubera ibiva munsi y'ubutaka bigatuma rero hari abantu bahora igihe cyose bafite ubwoba bavuga bati aba bantu bafite ubushobozi bungana gutya turamutse tubaretse bakagira freedom yo gukomeza gukora ibikorwa by'ibwiriza butumwa bari free nta kibazo bakwinjiza n'abandi bose muri Islam bakoresheje umutungo buri umutungo ni power iteye ubwoba cyane niyo mpamvu n'igihugu bwacyo buri ku umutungo w'umuntu uzamuka umwe nka individual bamugirira ubwoba kuko umutungo ushoboza umuntu kuba yabwira abantu ibihumbi bitanu ngo mujye mu muhanda mwigaragambye buri umwe ndamukubita igihumbi cy'idolari birashoboka cyane bakajya mu muhanda kandi leta bakayikoraho umutungo rero ni power ikomeye ituma abanzi b'ubuyisilamu bakomeza urwango kuri isilamu kubera ko basanze ibihugu bya mbere bifite umutungo wa mbere ari abayisilamu batinya rero kuba ubu buyisilamu baburetse bwatumbagira ku rwego rurenze kandi isilamu yo nkayo itavangiwe na biriya bikorwa by'urugomo ni idini itari mbi ifite amahame rwose atari mabi itanemera ubwicanyi ku nzirakarengane kumera maraso y'inzirakarengane guturitsa biriya bibombe mu soko guturitsa bombe mu bitaro biriya byose mu idini nta na kimwe cyemewe so barabizi rero ko ubusilamu nta kibazo bufite bagerageza rero kubuharabika ni nayo mpamvu imitwe myinshi ikora ibikorwa by'urugomo buriya ni imitwe ibirimo abantu batari abayisilamu niyo mpamvu hari ahantu uzasanga nko muri za Boko Haram bajyaga basanga umuntu yaturikije igisasu bajya kumureba ugasanga nko mu josi yari afite umusaraba
wakwibaza umuyisilamu wari ufite umusaraba kandi mu kuturitsa igibombe yagiye afite idarapo ririho la ilaha illallah la ilaha illallah bisobanuye nta yindi mana yikururetse Allah iryo ni ijambo twabayisilamu twemera duha agaciro cyane ni naryo rishingirwaho ubuyisilamu bwose ugasanga iryo jambo ararifite ku darapo ari no kuvuga Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bisobanuye imana niyo nkuru ariko mu byukuri uyu muntu uri kuvuga aya magambo agiye kwica abana harimo umugore harimo umukecuru harimo uruhinja harimo umurwayi harimo umusaza ibi byose ari gukora so ubuyisilamu burabivuga ntabyo buvuga uyu rero hari giye bikora kubera mission yahawe nka misi yari gukorera afite abobosi bamuhaye amafaranga bamubwiye ati turakiza umuryango wawe numara wowe kugenda uturitse upfe dukiza umuryango wawe wose usigaye hari abantu bihebye bareba n'isi bakabona ntacyo bakishakamo akavuga ati umuryango wanjye muwuhereze miliyoni y'idolari murebe ibyo njye kubakorera arizo ziriya za Boko Haram biriya byose nka Boko Haram baravuga ngo nta kindi gitabo kindi cyemewe kwigishwa kitari Korani bakanavuga ko ino myigishirize yo kwiga biyoloji za shimi kwiga mate kwiga ekonomi bakavuga ko ubura bumenyi bupfuye ari ubumenyi bwa shitani ariko iyo ni imyumvire ipfuye yakijije none se iri buriya buriya ngo ntabwo ari ubumenyi se ntubumenyi none se abayisilamu ntituzakenera umuntu uza mu musigiti agakora iriya mikorofoni nipfa uwo muntu se yaba ari umuntu wasomye Korani iyo nyine gusa agakora mikoro none se she mu by'ukuri uti hari agenda mbi mu kwitirira isilamu ibikorwa bibi no kwirwanya no kwica intege nibyo ndabyumva none se umuntu haranira ko islam igira amahoro cyangwa itekana abantu hatagatifu ko habohoka ko ibikorwa runaka bya islam bigomba gukorwa nta nkomyi uwo muntu kuki atashyigikirwa kuki uwo muntu atakumvwa uwo muntu arahari kuko kandi nanone ntiwahagarika izo ntambara zishorwa kuri islam no kwica intege hatakoreshejwe imbunda birumvikana gusa uretse ko nanone hari ibintu bita al-hudna burya hari ibyo bita intambara ya diplomasi cyangwa se ibiganiro bamwe mu bahanga bagaragaza ko ibiganiro rimwe na rimwe bitanga umuti kurenza imbunda birashoboka ko ibiganiro byatanga umuti gusa ikindi kindi ugomba no kwibuka nuko nonaho iyo tuvuze ibihugu bya mbere biyoboye isi ntabwo ari ibihugu by'abayisilamu iyo bavuze Amerika bakavuga Uburusiya bakavuga Ubushinwa bakavuga Ubufaransa ibyo ntabwo ari ibihugu by'abayisilamu niyo mpamvu izo mbaraga barazifite zihagije cyane rero kushora abantu kabwira ngo tujye kurwana nanone bisaba ubwitonzi cyane ikindi cya kabiri ugomba kureba ibisasu bya kirimbuzi aba bifite banyiri ibisasu bya kirimbuzi by'isi nibande abenshi ntabwo ari abayisilamu so biragoye kuba wabwira abantu ngo tujye gufata ubutaka bwacu gusa ngo bagende bajye kwiyahura ntaki nta kwitegura guhagije rega buriya intambara ifite amabwiriza yayo ni nayo mpamvu hano mu gihugu cya Uganda hari abantu bavuze ngo bagiye kurwana jihad ejo bundi muri za 90 muri cyangwa za 80 bavuga ngo bagiye kurwana jihad ariko bari bagiye kurwana niyo bita NRM NRM niyo umutwe wa Museveni baragenda bafata amabuye ariyo bafite nk'intwaro bagiye kurwana bafite amyumvire kuvuga ngo na Dawidi yarafite ibuye yica Goliyati bagenda bafite ibuye bagera aho bagomba kurwana n'abasirikare bakazajya batera amabuye abasirikare bari batangiye kurasa baravuga ati ariko atansiyo mwitonde abantu turi kurasa bo nta sasu barasa ahubwo baratera iki baratera amabuye baravuga ati mureke dushyireho antibare tugende tubafate gake tubatware tubakubita ibiboko tubahe adabu tubabwira ati mureke urusaku ariko bari bamaze gusanga bari kwica urubyiruko runini cyane icyo igitumye nzania iyi story no kubera iki nuko mbere yo kurwana ugomba kureba ubushobozi bwawe ntabwo tuvuga ngo dushyigikire yuko bano bantu banyagwa gusa ubutaka bwabo gusabiraho ariko no kurwana ugomba kureba imbaraga ufite n'ubushobozi bwawe ufite cyane ko ubu none ni urugero nshaka kuguha ejo bundi Hamasi itera biriya bisasu igacokoza reka mbyite nko kwataka ibyakurikiye aka kanya n'isi yose iri kurebera ntabwo bo abanyayisiraeli biganye Hamasi ibyo yakoze gusa ahubwo bo bari kurimbura icyatsi n'umuntu muri Gaza none Isiraeli nibyo iri kwakora kugeza ubwo no mu bitaro ejo mu itangazamakuru ryagaragaje ko barashe bishe abarenga 500 bari baryamye mu bitaro b'indembe bisobanuye ngo ubu mafisada cyangwa se ibibi biri kuvamo nonaha nibyo byinshi kurenza umutuzo wa ruhari byibura na gahenge kari gahari so njyewe inama nange natanga kuri iki kintu bisaba ubwitonzi cyane ibintu by'intambara ntabwo wabijyamo nta myitozo ufite ihagije nta bikoresho bihagije ufite mvuye kuri iyi ntambara nyine gatoya tujye twumva intambara ntagatifu tujye twumva abajihadisite nabo ubwo baba bitwara kiyisilamu hari n'umutwe uhita ko ari abajihadisite kugira ngo nyine babeshye isilamu ubundi intambara ntagatifu yarwanywe irwanirwa ubuyisilamu ku isi yemewe n'abayisilamu cyangwa se yemewe n'idini yanyu ni iyihe mu ntambara ntagatifu zivugwa urakoze cyane ubundi twebwe iyo bavuze ijambo jihad iyo nkayo iryo jambo ubundi mu rurimi rw'icyaro bisobanuye gukoresha umwete mu kintu urimo ubu none asabe gutyo ubyuka buri munsi ukaza gushaka amafaranga nta bunebwe biriya mu cyarabu burya byitwa jihad mu cyarabu
جهاد biva mu jambo jahada yujahidu mujahadatan jihadan ibi ngibi bisobanuye mbese gukora ikintu ushiritse ubute nicyo gisobanuro cya jihad ariko ikagira ikindi gisobanuro mu mategeko y'idini y'Islam kuko twiye dusobanura ikintu tugisobanura mu buryo bubiri mu buryo bw'ururimi kuko aya magambo nayo ururimi bisaba kuyasobanura mu rurimi hanyuma tukayashyira none mu bisobanuro abamenyi basobanuye iyo abamenyi barisobanura rino jambo barisobanura koko nk'intambara ibiri hagati y'abayisilamu n'abatari abayisilamu izi ntambara za jihad zabayeho kugiye kintumwa y'Imana zarabaye pe namutume n'intumwa yacu ubwayo harizo yagaragayemo zirenga 10 zose ariko izi ntambara zabaga zifite amategeko yazo rero no mu mategeko yazo rona yahe mbere na mbere kwanza abo barwanaga nabo bagombaga kubanza kubateguza ikindi kandi ntabwo bazirwaniraga ahantu hatuye amazu abantu batuyemo buri intambara zose zabayeho kugiye kintumwa y'Imana zitwa jihad ntago ari intambara nka zino zo gutera bombe mu mazu y'abantu no babaga bafite ahantu bari buhurire mu mbuga ngari hakaba ari parti A na parti B bari bakaba bari hano nabandi bagahangana live imbona nkubone uko niko yabagiteye icya kabiri mu mategeko yayigengaga ntibyabaga byemewe kwica umusaza ntibyabaga byemewe kwica umugore ntibyabaga byemewe kwica umwana ntibyabaga byemewe kwica umukecu abo bose babanyantege nke ntago babakoragaho abarwanaga baje kibazanya ruko rwana nibo batakanaga hagati yabo umunsi wabaguzwe itariki izwi naho biri bubere hazwe niyo mpamvu dusubiye mu mateka kugiye cya Muhammad aba bayahudi twasubiye mu mateka yaka kanya dusanga bisha amasezerano yo kuba Jerusalem baravuze ngo ihurirweho n'abatatu birangira bayigarudiye nabo ibi babikoze no kugiye kimwe y'Imana bakoze iki rero hari mu mateka y'intambara zabayo hari intambara yitwa Ghazwat Khandaq cyangwa se Ghazwat al-Ahzab ni intambara yiswe intambara yo gucukura ibyobo abayahudi biteranyije n'ababangikanya imana b'imaka babangikanyaga imana basenga ibigirwamana baraza bagwa ku bayisilamu bakiri mu mazu basinziriye bashaka guhita babica ngo bice n'abagore babo bisobanuye ngo mu mategeko Muhammad yari yaragiranye nabo nuko intambara zigomba kugirwa iki kugira amasezerano ntabwo ari zo gutungurana ariko bo bamutunguye bitari rimwe bitari na kabiri so muri make rero izo zabaga izo ntambara mu buyisilamu zihari zakorwaga ikindi kandi intumwa y'Imana yajyaga abwira abantu ati nimuba mugiye kurwana nabo muzi ko mugiye kurwana nabo wasawufata muruna bi aqwamin faragu anfusahum bisawami' mushobora guca ku bantu bari bize bibereye mu masinagogi cyangwa se mu nsengero zabo b'abakristo intumwa y'Imana yavuga ngo fada'uhum nihagire n'umwe mukoraho wibaze ko abantu bari gusenga mu rusengero intumwa y'Imana arababwiraga ati ntimugire uwo mukoraho muri abo bari gusenga kubera iki kuko abo nta gahunda mufitanye nabo yarababwira ngo fada'uhum wa mafaragu anfusahum la mubareke nibyo bari bize nabyo mubireke mugende no mu yandi mategeko yabyo nuko bitabaga byemeye guci giti gifitiye abantu akamaro cyangwa se gutwika cyangwa se kuba bakwica inyamaswa inyamaswa iyo ariyo yose bisobanuye ngo ikindi kandi mutumye yababwiraga arabya ngo la tumathiru urugero niba uri kurwana n'umuntu muri kurebana ukaba wamukubita inkota cyangwa se urugero ukamukubita umutwe ukagwa hasi ntabwo byemeye kumushinyagurira ndivuga ngo intumwa y'Imana ntiyajyaga yemera gushinyagura yarababwiraga ati niba urwanye n'umuntu akagwa mureke kugeza ubwo iyo warwanaga n'umuntu yagwa wenda akambara ubusa kubera imyambaro abaraho bambaraga yabaga ari imyambaro imeze nk'amakanzu rimwe nimwe akaba yagwa nabi ubwambure bukagaragara amategeko yari uko utemerewe kuba hari icyo wamutwara kugeza ubwo ikindi kintu nshaka kukubwira ari iki noneho nuko ikindi hari abasirikare bafatwaga matekwa kwa kundi urwana n'umuntu ugafata n'abasirikare be mu gihe umutsinzi barabatwaraga babatwara bikagenda gute ababaga ari abahanga bize kwiga no kwandika bahagaga igihano cyo kwigisha abasaba babinwa y'Imana kwiga no kwandika ariko ntibicwaga none bakabashyiraho icyo bita ngo hari amafaranga wishyura kugira ngo bakurekure nk'amategeko y'intambara bisanzwe ikindi hari nabo bababariraga nk'ubu hari umugabo w'intumwa y'Imana afungiye mu musigiti yamufashe matekwa irangije imaze kumufungira ku minyururu nk'umuntu wafashwe matekwa iramubaza ngo madha tazunnu anni fa'ilun bik uratekereza ko ngiye kugukorera iki aramubwira ati tukuziho yuko uri umunyempuhwe ndabizi ugiye kumbabarira intumwa y'Imana nabyo ati baguha ibiryo n'ibyo kunywa witahire iramubabarira iyo yari imyitwarire y'intumwa Muhammad so ntabwo bo bari bashyize imbere ubwicanyi iyo biza kuba ari ubwicanyi bari kuzajya bica umuntu bakamushinyagura nk'ibikorwa nonaha iyo biza kuba ari ubwicanyi bari kwica n'abagore babo n'abana babo n'abakecuru ariko mu mategeko byabaga bibujijwe bityo rero ibi rero biba nonaha ku isi ibyinshi byuzuyemo urugomo n'ubwicanyi nta naho bihurira na jihad ubuyisilamu buvuga ikindi kugira ngo umuntu arwane jihad agomba kuba afite icyo bita power agomba kuba n'ubutaka aba yitwa yuko ubutaka ari ubwe bisobanuye agomba kuba ayoboye afite igihugu niyo mpamvu nk'ubu mu Rwanda nta jihad yemeye kuba impamvu itemeye kuba nuko abayisilamu batuye nta bushobozi bafite yaba ari ubw'intwaro ntabwo nta n'ubutegetsi bafite so igihugu kugira ngo kirwane iriya ntambara kigomba kuba ari igihugu
ikindi umuyobozi wo hejuru kuri abo bantu ni wiyitangaza ntago ari buri wese mu gihe hamaso ni umutwe wo ku ruhande utandukanye n'umuyobozi w'igihugu so ibi byose rero birimo politike kurutwa birimo imyemerere y'igihugu nuko ngibikorwa intambara tubona benshi bapostinga bavuga ngo dusengere Isiraheli ngira ngo iyo umuntu apostinga ngo dusengere Palestina ngira ngo ashobora kuba no kugira ikibazo sinzi kubera iki niba ari uko Isiraheli rero tuyifata nk'ahari ahantu abantu bajya gusengera ari ahantu hatagatifu ari ubutaka bw'Imana oya n'abayisilamu barapostinga bakandikaho rwose ngo dusengere Palestina barabyandika amanywa nijoro ku mastati wenda nuko ntayabureba ariko ngenda bibona erega ntabwo habonamo ka kandi ko kuvuga ati n'abayisilamu bagenzi bacu ako ni kabura erega ntabwo wabona abantu bawe muhuje idini n'imyemerere bicwa nanone ngo witurize gutyo gusa nubwo haba harimo abakora iby'urugomo noneho rundi nk'amasukuru bagiye ariko inzira karengane zirahari right now nanjye nshobora kwicara nkavuga ati dusabire abanyapalestina imana iborohereza ariko ngo nge ntagarukiraho nge nsabira n'abanyabisirayeli bose kubera ko ntabwo amaraso y'abanyapalestina ari yasumutuku ngo ay'abanyayisirayeli asumweho yose ni amaraso y'umutuku ninama mungeo iyi kadhiya filisitiniya cyangwa se iyi kesi y'abanyapalestina na isirayeli mpora nsaba imana ngo imana bose iborohereze babane mu mahoro kuko hano hari inzira karengane na hano zirahari uko gaza yabanje kushotora ni nako akakanya isirayeli iri kwica ititaye ku kintu icyo ari cyo cyose ninama mungeo umusimamo wanjye nawo mpagaze ndavuga nti imana iborohereze babane neza bakuremo shitani iteranya abavandimwe bafite icyo bapfana bagahora bose bikoramo ejo bundi kwa gatanu urumva abayisilamu mugira isengesho muhuriramo mu gice cya Palestine nabonye barakajwe bararakajwe nuko Israheli yaburijemo amasengesho ntabwo nibuka umusigiti nawe ufite amateka ushobora kuba rongo uwo muri Jerusalem ingabo zari zawugiyemo zibabuza bya bikorwa byo gutera biriya bo basanze babikora cyane barabije bakabasohora nabonye ari ibintu byababaje cyane abanyapalestina n'Isirakara kurushaho cyane ubwo ubuyisilamu ntibugenda bucibwa intege biciye muri iyi ntambara of course ni ukuvuga ngo aho ni ntaho ubonera ko harimo no guhuguza kuko amasezerano y'umuryango w'abibumbye ni uko uriya musigiti ugomba kuba w'abantu bose abakristo baze bawusure kubera amateka bawufiteho abayuda abayahudi baze bawusure kubera amateka bawufiteho n'abayisilamu baze bawusure ntibyumvikana rero ukuntu abantu bakwinjira bagiye gusimbuka basohora bikwereka ngo bararengereye iryo sengesho ntiryabaye ryo kuwa gatanu urakoze cyane bararengereye kandi ntabwo ari bwo bwa mbere babikoze basohora kenshi cyane abayisilamu cyane ariyo ni amahugu n'akarengane kabakorerwa ni nayo mpamvu rero ntabwo byumvikana ku muntu naza nawe agasengera yise abanyapalestina uzamutuka no nawe ashobora kubasengera gafite impamvu arabona akarengane karakorwa nubwo nge ndenzaho ngo sabira bose imana ibahe kumvikana ubwo nibwo busabe bwiza kuko ntabwo ubwicanyi bwemewe ubuyisilamu buriya ntibwemera kwica uretse no kwica no kwiyahura twe mu idini n'icyaha buri intumwa y'imana iravuga muri hadithi ngo umuntu uzajya ku musozi agasimbuka yiyahuye nka birabyo kujya mu nkunda amahoro ugasimbuka azajya mu muriro wa jahana ajya asimbuka ugumemo imyaka n'imyaniko ari gusimbuka iyo ni hadithi ya mtume bazajya bamutwara ngo mu muriro wa jahana mu gihe ashya banamutwara ahantu harehare ariko bamumanura hejuru mugira bamanure mu muriro cyane hadithi igakomeza ivuga ngo wamantahasa summan n'umuntu uzanywa uburozi bwa buribwe yumva iyo ari gusamba nibwo buribwe azumva ari no muri jahana miteka kandi awumaremo imyaka n'imyaniko hadithi igakomeza ivuga n'umuntu uzijomba icyumba uburibwe yumva cyagiye kiri kwinjira nibwo buribwe muri jahanama ajya muri gihonoma agakomeza kubwumva iteka imyaka n'imyaniko so iyi hadithi ikwereka ko kwiyahura mu idini yacu n'icyaha kugeza ubwo imana muri korani ivuga ngo wala tulqu bi aidikum ila tahluka muramenye ntimugakoreshe amaboko yanyu byatuma muhura n'ibibazo ni nayo mpamvu mu gihugu cya Saudi Arabia hari igihano cy'umuntu urenze umuvuduko w'ijana na mirongo itanu kilometri per hour ubundi ho niho umuvuduko wa nyuma muri highways urakandagira umuriro kugeza ku ijana na mirongo itanu ariko iyo urengeje igitanga ukagera nko muri besi abasore barabikora kubera ko abasore amaraso ya gisore nyine iyo ari kuvuduka bya gisore agapfa bafata umwanzuro yuko apfuye nk'uwiyahuye biranemeye kumusengera nk'uko hari abatamusengera buri umuntu wiyahuye twe mu idini wamusengera cyangwa ukabyihorera kuko uyu muntu ni nk'aho aba yahakanye ubuzima imana yamuhaye so mu buyisilamu rero uretse no kwica no kwiyahura nari ndi gutanga urugero twe muri isilamu iyo uhaye umuntu icyuma cyo guhata ibirayi bisanzwe ntabwo wemeye kumuhahereza ngo afate hahandi hahata hamwe hajomba urahindukiza ukiyirebesha ukamuha agafata hamwe handi hatavomba ndagira nkwereke ngo isilamu iyo ikitwa iraso kirigendera kure cyane kadhali korana bino abantu bajya bagira by'imikino byo gukangisha umuntu icyuma twebwe iyo ubikoze wandikirwa icyaha ku mana ziriya blague mu buyisilamu ni icyaha ese idini iziririza bino bintu ni gute yakwemera kumeneka kw'inzira karengana amaraso yawe shereka dusoreze kuri iki kintu benshi bavuga imana ya isiraheli batekereza isiraheli batazi isiraheli wasobanuye
abenshi batekereza imana ya Israel kandi isobanuye kindi nanone imana ya Israel ni imana ya Yakobo kuko Israel ni Yakobo yego kandi iyo mana ya Israel niyo mana ya Abraham niyo mana ya Adam niyo mana ya Noah niyo mana ya Muhammad niyo mana ya Sabe niyo mana yanjye iyo mana ya bose iyo mana rero ni ituma dutekereza Israel cyangwa abantu batekereza Israel nk'igihugu gitagatifu ikindi abantu benshi bajya gusengerayo habira ingendo nyoboka mana nyinshi cyane urumva n'abayisilamu hariya buri habira n'ingendo nyinshi kurenza n'izigimaka kuko buri imaka hajya abayisilamu gusa mu gihe buriya butaka bujyogaho n'abantu batatu nakubwiye abakristo barabugana abayahudi bakabugana n'abayisilamu ni ukuvuga ngo Israel igizwe n'abayahudi benshi kurusha abakristo cyane ubwo abayahudi basenga iki abayahudi buri abayahudi bafite uburyo basenga ikindi kandi abayahudi basenga bavuga ko basenga imana nabo kandi bakavuga ko bakurikira Mose buri abakora ni swala iswala gutyo gusa dusari ariko bo bafite uburyo bayikora ikindi bakuramo inkweto bo nitegeko igihe bagiye gusenga ntago bazikandagiza ku tapi cyangwa iki ikindi bakagira imigenzo bakuri iyo bari gusenga n'amagambo bavuga barabifite byabo bemeye barabifite abakristo nibo bake abakristo nabo hari barahari kandi sinavaho ni bake barahari kandi bafite umubare gusa ntabwo ari benshi nkuko abayisilamu ari benshi n'abayahudi n'ahantu tuzi ko habitse amateka menshi cyane ajyanye na Yesu cyangwa Yesu ni nabwo butaka bwatuweho n'intumwa z'Imana nyinshi kuruta ubuyobozi kubera iki rero buriya butaka bube ikibazo niyo kintu nshaka ko dusoreza urakoze cyane buriya butaka nuko buri wese ashaka kuba yagira gute yabugiraho uruhare yaba ari uwo witwa umunyapalestina aravuga ati hano ni iwacu njyewe navutse ariho ndi ababyeyi banjye niho batuye bizwi ko ari ubutaka bwacu umunyayisraeli nawe kuva umwongereza aho yamuhereye power nawe aravuga ati nanjye ngomba kugira uruhare kuko ubuno nibwo butaka bambwiye bwanjye bw'isezerano umunyapalestina ngambye ati reka ntabwo ari byo ubwo rero umuntu ukabuhe umuti nuko bantu bagomba kugira ibiganiro bagashyira imbunda hasi n'intwaro hasi bakagira ibiganiro bakabana mu mahoro uwo niwo muti ngiye mbonurane nubwo ugoye cyane kubera ko uyu ngwari gutwara ubutaka bwo avuga ati ntago bishoboka ntago nabura ubutaka bwanjye mbireba nanjye ngomba gupfa ndwanira ubutaka bwanjye so imana yonyine niyo twagasenze twibwira ati imana nyagasani tabara abanyayisraeli na palestina bose ubashoboze kumvikana no kubana neza urinda amaraso y'inzira karengane yego reka dushimire Sheikh Ashraf Ndayisenga atubwiye ibintu bigeza cyane atubwiye amateka ashingiye ku byo yasomye nk'umushe wabyize wagerageje gusoma wagerageje gucukumbura akamenya idini mujye mwumva ibintu by'ibihuha biba bivugwa mu bintu by'ibibazo bibi nk'ibyo ngibyo bakabyitirira idini burya ubwo mu bumenyi bwanjye buke ndumva atari byo mu bumenyi bwanjye buke ndumva tutakagombye kuba tubyitirira idini kuko idini ntabwo rigamije erega hari n'abantu batari abayisilamu bakora ibikorwa by'urugomo byinshi cyane nose kazungu ejo bundi mwavugaga weretse kubaga abakobwa akazajya atwara akabaga buriya ntabwo ari umuyisilamu twari kuba tugatoye none yeza ko ari umuyisilamu wenda birashoboka icyo rero ngira nkwereka ibikorwa by'urugomo n'ibikorwa by'ubwicanyi ntabwo bikorwa n'abayisilamu gusa ahubwo hari abanzi b'ubuyisilamu bagerageza gushyira mu mitwe y'abatuye isi yuko umuyisilamu ariwe mubi kubera ko batifuza yuko ino dini hari ahandi yagera barayisomye barayizi bazi ukuri kwayo burya ntushobora kurwanya icyo utazi buryo urwanya ikintu wamaze kumenya ibyiza byacyo ni nayo mpamvu avuga ati hari ureba inka akabura icyayi tuka akavuga ati dore igicebe cyayo so buri umuntu arwanya ikintu akizi abo banzi rero barahari banga ubuyisilamu ariko umuntu wasomye ubuyisilamu ubuzi ntabwo ushobora kubwanga Sheikh Ashraf nyagasana kugirire neza ibyiza byose kuri wowe kandi ukomeze ufashe abatuye isi ariko hari mesaje imwe ntasiga mise nibuka abantu barwanya ubuyisilamu bafite impamvu nyinshi zitandukanye zo kuburwanya erega isi y'aka kanya sabe naciye ku ruhande n'isi iyobowe nuko akaruta kandi kagira gute kakamira ibyo rero ubuyisilamu ntabwo bubyemera niyo mpamvu badashobora kwemera ko iyo dini ifata power icya kabiri ubuyisilamu bufite amahame yagora abantu aramutse agiye kuyobora ubuyisilamu ntabwo bwemera ubusambanyi ubuyisilamu ntabwo bwemera kwambara umukobwa akaba yakwambara ntiyikwize ubuyisilamu ntibwemera inzoga ubuyisilamu ntibwemera nani riba riba niza interest zo ku deni ibyo nibyo biyoboye isi ntabwo bashobora kubyemera yuko bijya imbere rero bagomba kubikubita vita bakabirwanya kubera yuko biramutse bifashe byaba ari ikibazo gikomeye cyane so bafite impamvu zitandukanye zituma batabwemera yuko bashobora kuba ari bwo bwagira power ubwo rero nibazajya babona abantu baharabikwa bambikwa isura mbi hari impamvu zibitera burya ariko umuyisilamu we nkawe nta kibazo afite yabana n'utari umuyisilamu yabana n'umuyisilamu byose birashoboka cyane shehe harakabaza ntarakubaza nk'umuntu wagerageje gusoma uzi neza idini ya islam uzi amahame y'idini ya islam mu byo wasomye byose mu byo wanyuzemo byose mu byo wigishijwe mu byo wamenye muri iyi si ni iki wize twakabaye dukoresha mu buzima kuye muri islam ni iki ubuzima bwakwigisha ushingiye kuri islam ikintu nize nshingiye ku idini yacu ya islam twemera
no kubanira buri wese neza kubanira buri wese neza no kwicisha bugufi buri hari ijambo ry'umwe mu bamenyi b'abayisilamu twa Abdullah ibn al-Mubarak yaravuze ngo gutinya imana kurusha ukundi no kuba nta muntu ubona yuko uri mwiza kumurenza imbere y'imana ijambo ryumve neza gutinya imana kuri ku rwego rurenza urundi rwose niyo vatu uyu muntu yihaye imana ni cyagiye wibona ko utari mwiza imbere y'Imana kuri buri muntu wari we wese ukibona ko ahubwo abantu bose ari beza kukurusha imbere y'Imana buriye ubwibone no kwikuza no kugira busuzugura niko kurangira buryo wamaze kumva yuko wamaze kuba wahatari niko kurangira kwawe buryo n'igihe cyose wamaze kubona yuko nta cyahatari cyawe ufite kurusha abandi bituma urushaho gukora urwanirira kuba watera imbere kandi nta nduhuta uhutaje mu biremwa by'Imana abantu bikuza nakazi kanya Imana iturinde wakoze cyane barakoze cyane sabe